Sohoza ntarindi imana yigeze inyereka data ni wowe nabonye mu bihe byose uri imana inshuti imwe yo kwizerwa uri inshuti nziza yo kwizerwa amahoro yabagufite n'imana uri inshuti emye yo kwizerwa uramahoro yabagufite n'imana uri inshuti nziza kandi uri inshuti yo kwizerwa byari byanze byakomeye byari byanze byagoranye ariko warigaragaje nk'Imana ishobora byose ni wowe Imana dufite kandi ni amahoro yacu abisi abenshi babuze amahoro abandi babuze icyo bavuga imbere y'abahagaze imbere bakomeye abandi babuze aho berekeza inzira yabaye inzira ifunganye abandi
baryamye bikanga bakarara bicaye bakabura ibitotsi, abandi kurya byanze kandi bafite ibyo kurya ariko byanze, abandi nabo kandi babuze icyo kurya baburaye kubera imibereho kubera ubuzima, abandi bashakishije ibyo bakora bikabasiga bareba, abandi batanze urukundo ruhagije abo baruhaye ntibaruha agaciro bakarutesha agaciro, abandi babyaye ariko bakaba ari nk'inshike zitigeze zigira abana, abandi bashatse bikarangira bashaje batabyaye bafite imitima ihagaze bafite agahinda bafite umubabaro, abandi kwiga bibananiye amashuri abananiye bafite ababyeyi ariko babayeho nk'ifubyi zitagira epfo na ruguru, abandi nabo babayeho nk'abapfakazi bimenya kuri buri kimwe cyose kandi bafite abagabo babashatse, abandi babaye abapfakazi bibatunguye batabiteganyaga. Uyu munsi abo bose bafite agahinda, abandi bafashe imyanya ikomeye y'ubuyobozi ariko bakabiburiramo umutekano n'amahoro bituma igahora ibahagaze, abandi nabo kandi babiharaniye ndetse babigeraho bikabagora kuyobora abo bashinzwe, abandi nabo baraye bicaye babundeje bigunze ku muhanda ku ruhurura mu mashyamba bakarara bigunze babuze ubuturo babuze aho gutura bababaye bafite agahinda, abandi nabo baraye mu nzu nziza zibitabashwa ziteye ubwoba yayindi umuntu wese areba akikanga, ariko muri iki gitondo akaba adashobora kwishima, bandi bakazita bakajya kurara mu bihuru mu mashyamba kandi bafite inzu nziza hariya, bandi bari gupfa bari kujya mu bapfumu gupfumaguza batabona icyizere batabona iherezo ry'ubu buzima batabona icyerekezo cy'aho berekeza, ariko mu izina rya Yesu muri iki gitondo yo kwizirwa. Oh hallelujah, amahoro yaragufite nk'Imana, amahoro nayindi Imana Imana iriho tuzigera twizera, nta n'indi yo kwiringirwa ihari, ibi bihe byose abantu babinyuzemo kandi abantu babiciyemo byababereye ibihe bikomeye byababereye ibihe bigoye ndetse byarabavunnye byarabaruhije
ariko niwe tuhanze amaso Kristo. Ijoro hishimye wambereye, nyamara watubereye umucyo, twabonye umucyo ugitangaza, twabonye umucyo kuko niwe watweretse imbabazi zawe, niwe watweretse urukundo rwawe. Isi yose ntiyajyaga kutwumva ariko uratwumva. Ni koko mitima yari igowe, imitima yari iruhije. Ninde wagombaga gukora ku mitima yacu akatunezeza? Data, muri iki gitondo shiye bugufi, muri iki gitondo ndakwemereye, ariko umutima wanjye urushaho kunezererwa ko ndabanza gushima kuko nabonye neza yawe, nabonye neza yawe, nabonye urukundo rwawe, nabonye kugira neza kwawe. Kandi iki gitondo benshi barazindutse, benshi bari batuye muri iki gitondo, nyamara benshi baraye barira, bandi baraye bafite agahinda n'umubabaro, bandi baraye bafite amaganya mu mitima yabo, bandi baraye bicaye babuze icyerekezo mu ijoro kubera ko hari ibikomanga ku mitima yabo, hari ibikomanga ku miryango yabo, hari byinshi byabujije amahoro. Bandi baraye bagiye gushakira amahoro mu kabari kugira ngo barebe ko babona ibyishimo, babyinnye koko bihagije, banyweye koko bihagije, ariko amaherezo baje gutaha. Bageze mu rugo basanga ntacyo bakoze, basanga ibibazo basize ahubwo byikubye, basanga wa munezero bashakiye hariya wari uw'akanya gato, bameze nk'abaraye bicaye ntibasinzi. Waraye uri kurira kuko wabuze icyaguha amahoro, waraye urira kuko wabuze icyaguhesha amahoro, wari ufite umubabaro kuko wabuze icyaguhesha amahoro, ariko Data niwe wenyine ufite amahoro kandi utanga amahoro atari inyishu, atari ibyo bisi baduha. Ndabizi iyo turi mu gihugu kugira ngo tubone amahoro, haba habayeho inama nyinshi, haba habayeho ingabo nyinshi z'igihugu zitanze zigapfa, zindi zigakomereka kugira ngo amahoro aboneke mu gihugu. Abajeje umutekano baho mu gihugu hagati babakoze uko bashoboye kugira ngo abantu n'abandi bagire imibanire myiza. Polisi irakora, igisirikare kirakora, n'izindi nzego zirakora, ariko tubona imbaraga zitari nke bakoresha, twumva amanama akomeye abaho y'ibihugu n'ibihugu, amahoro aboneke. Ariko ukibaza n'iki umwana w'umuntu yishyura kugira ngo agire amahoro yo mu mutima? Niba amahoro yo hanze yabonetse, amahoro yo mu mutima ukayabura, kararuhangayitse, kararawicaye, kararudasinziriye, gatakaza ibiro, gahangayika, ukajya kuri stresse. Ninde waguha amahoro? Nta yindi mana n'imwe yo kwizerwa, yo kwiringirwa. Ni wowe munezero wanjye Data, ndabizi ko ndi gusengana nawe muri iki gitondo, ndabizi ko utishimye muri iki gitondo, cyangwa se ndabizi ko ushobora kuba wishimye, ariko ni bande bishimye muri iki gitondo? Ni bande baguwe neza muri iki gitondo? Ni bande bumva imitima yabo iguwe neza muri iki gitondo ngo bafatanye nanjye muri iki gitondo? Tubwire umubyeyi, tubwire Imana,
ngo hari abacu bahangayitse, hari abacu bari gupfundikanya ngo barye, benshi nta ruhare babigizemo, nubwo bamwe baba bari mu ngaruka z'ibyabaye cyangwa bakoze, ariko benshi bararengana ntacyo bakoze. Uyu mwana ari kuburara yaravutse yisanga muri uyu muryango ukennye, ntago yabihisemo, ndetse ejo bazabyara undi nayo azaburare, bameze nk'abirera ari impinja. Rimwe na rimwe usanga ababyeyi bafite agahinda. Turasenze muri iki gitondo Data yitamurure, turagusengera muri iki gitondo. Ni wowe uri kunyumva, ndagusengera muri iki gitondo. Ndasaba mwuka w'Imana ugenda muri twe, ugenda muri mwe, nawe akunihira imihiniho myinshi. Data yongere kugutabara muri iki gitondo. Bona ineza y'Imana, bona ukuboko kw'Imana, bona urukundo rw'Imana nk'ibyo wigeze kubona kera wigeze kubona Imana, mu minsi yashize wigeze kubona Imana. Uyu munsi wongere kubona Imana bundi bushya, uyu munsi wongere kubona Imana bundi bushya, uyu munsi umutima wawe ukorweho maze wumve ineza y'Imana. Uhumekera muri we, wumva amahoro menshi asaza ari muri we. Data kwirukaneho inzara mu izina rya Yesu. Data kwirukaneho imibereho mibi yo gupfundikanya bikanga mu izina rya Yesu. Data kuremera ubuzima, Data kuremera imibereho, Data yitamurure hejuru y'ubuzima bwawe. Ndabizi ko umutima wawe ubabaye, ndabizi ko umutima wawe utishimye, ndabizi ko umutima wawe uhangayitse, ndabizi ko umutima wawe urahagaze uguhagazemo. Nta byiringiro ufite, ariko ndabizi ko uri kuntega amatwi muri iki gitondo. Ni Data wakuraritse kugira ngo yongere kukubwira ngo mwana wanjye, humura, numva agahinda ufite, numva umubabaro ufite, ndimo ndabibona. Bandi benshi ibyo wifuza benshi barabifite, kandi bafite byinshi ntago bafite bike, ariko woweho urara umutima uguhagazemo, wirwa umutima uguhagazemo ngo none ngo uyu munsi ndabigenza gute, ngo none uyu munsi nderekeza he. Ariko ndagira ngo nkubwire inshuti yanjye, humura umutima uturize imbere y'Imana muri iki gitondo. Ninde wakubwira amagambo akomeye? Ninde wakubwira amagambo yo kwizera ushonje? Ninde wakubwira amagambo yo kwizera unaniwe? Ese wabasha kuyumva? Ninde waguha amagambo y'ibyiringiro mu mutima wawe kandi uri kurizwa n'uwo wakunze ukamushaka, ariko uyu munsi akakujujubya? Munsi yarakujujubije, munsi yakubujije amahoro, uyu munsi munsi uriho umeze nk'igishushungwa, uyu munsi uriho utabona icyerekezo cy'ubuzima, munsi urabona ukuntu indwara zakwizingiyeho bigahindura imitekerereze yaho, munsi benshi bari bafashe umurongo wo kwiyahura, benshi bari bafashe umwanzuro wo kujya kwiyahura, ariko muri iki gitondo nshuti yanjye ndagutangariza ko ubuzima bwawe hari ufite mu kiganza. Ujya kwiyangiza, ujya kwiyambura ubuzima, ujya kwihemukira. Data agufitiye imbabazi nyinshi, hari n'ukubwira ngo ese nabasha kubabarirwa ibyo nakoze, ese ibyaha byabasha kumvaho? Ariko ndagira ngo ubwire nshuti yanjye, ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo naho ibyaha byawe byatukura tukutuku, ndabihindura umweru bise na sheregi. Uri kunyumva, wafashe izina ryo kwita indaya,
ntaguze umubare w'abana ufite cyangwa urawuza ariko ntuzi base bababyaye uraho none icyerekezo cyabo bizirwaneho niyo mvuga kuva mu kanwa bizibesheho niyo mvuga kuva mu kanwa cyangwa se so yaramemukiye ni mvuga kuva mu kanwa abana ni inzira karengane z'amateka yawe n'ubuzima bwaha kandi hari undi mwana wavukiye mu rugo rukomeye cyane cyane ndetse cyane n'uwo wawe ubona ko Imana yamurindiye mu nda yawe amezi ikindi izamurera izamubeshaho asuye ndakubwiza ukuri ariko ubuze ibyiringiro muri wowe wumva ko n'Imana itakuzi ubu uri kunyumva wumva ko Imana itakuzi nta nubwo yakwibuka nta nubwo yakumenya kubera ko ibyaha byawe byanutse imbere y'abantu n'imbere yawe n'imbere yayo ariko iracyagutegeye ibiganza yiteguye kukwakira yiteguye kukwakira muri iki gitondo ese uri kunyumva nshuti yanjye ese uri kunyumva nshuti yanjye umva uko data avugana nawe muri iki gitondo yiteguye kukwakira mu buryo ubwo ari bwo bwose kuko yakumeneye amaraso y'igiciro cyinshi arakubwira ngo nubwo ibyaha byawe byatukura tukutuku ariko arabihindura umweru bise na sheregi arabihindura umweru dede urasigara wera urasigara utungana urasigara uri umwere tera intambwe gusa umubwire ngo Kristo nje imbere yawe nje imbere y'ubwiza bwawe nakoze ibyaha ariko maze kumva amagambo yawe ngera mu mutima magambo yanshumita mu mutima magambo yawe ndayumva kandi ndabyizera nk'ukuri ndatura kuri umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye nizeje umutima wanjye ndatuye nyandukure mu gitabo cy'abarimbuka unyandike mu gitabo cyo mu ijuru nyandike mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo nzabeho iteka here none mbaye umwana wawe sinzongera gusubira inyuma ukundi kuko menye ko ari wowe amahoro amahoro atari nk'aya bisi batanga nawe wasubiye inyuma umva ubivuye muri akamuka wasubiye inyuma kubera ibyaha wasubiye inyuma kubera imibereho wasubiye inyuma wacitse intege warabihakanye kandi wari wabyizeye ibintu bya Kristo bivamo ubona ko nta mumaro kandi bidakora urabireka ariko niba hari ijwi ry'inginga wigeze wumva ijwi ryo muri iki gitondo rirakwinginga wongere kugaruka kuri bugufi wongere kugaruka hafi y'umurengezi wongere kugaruka hafi y'umubyeyi data n'umubyeyi nabonye neza ye nabonye kurinda kwe nabonye gukora kwe ubwo mukanya ndiho ndatekereza imirimo y'Imana rimwe na rimwe imvura iguye nkabona imvura iguye umutima urange ko nibuka ko kera twugama munsi y'ibiti utazi ngo biragenda gute ngo imvura irahita tugasesera munsi y'ibiti basa umwe banyirukaho kandi imvura iguye baranyirukana ngo ntarye abana bagiye kurya ndagenda nugama muri tuwarete Imana iri ku rundi rwego Imana ni umubyeyi Imana irarera Imana niyo yakuremye maze kukurema ibona kuzava mu wagaciro
ubona ko uzava mu isi ikeneye mu gihe runaka, nacyo kizamara igihe runaka kikarangira. Kuzamenya kwitwara muri icyo gihe. Data arakurera, aragukuza, aragucutsa kugira mukuru. Uyu munsi arakohereza, bose aragutuma. Iyo mpamvu muri iki gitondo uriho uranyumva, nuko Data yari abifite muri gahunda, yari arimo ategura igihe kizaza ko azankoresha iby'ubutwari. Icyo gihe uwankoreye ibyo ntawe ukiriho, cyararangiye. Ibyo yarwaniraga byarashize, ibyo yarwaniraga ntakibifite. Nzigera niringira ni wowe wenyine wambereye byose. Wanyeretse imbabazi zawe, wanyeretse impuhwe zawe, wanyeretse urukundo rwawe, wampaye amahoro mu mutima. Uri inshuti yo kwizera. Uyu mubyeyi ari kunyumva, nyamara byinshi byari byamurenze. Yumvishe ko nta mahoro, aragenda aganira na mushuti we. Uyita inshuti ye arabimuganiriza, ariko agiye gutambuka asanga byamutanze ku muhanda. Iby'urugo rwe yari yabigize ibanga, arangije abona inshuti arayibiganiriza, ariko ntiyamubereye inshuti. Ariko wowe ubwawe uri inshuti, inshuti yo kwizerwa. Uramahoro wagufite. Imana iriho, dukwiye kwizera. Data niwe wabaye inshuti nziza twaramubonye. Data yaratureze ducisha ahakomeye, uyu munsi atugize abagabo, izina rye rihabwe icyubahiro. Uyu munsi nawe akugize umugabo uzi inzira byaciyemo, witesha agaciro urwo rugendo rwose, witesha agaciro ubwo burere Kristo yaguhaye. Wihutesha agaciro kuko niwe wakureze aragukuza. Witesha agaciro amahoro Kristo yashize muri wowe, akwiye kukuremera ibyishimo n'umudendezo, ngo nurangiza wimikemo abakuramo amahoro n'umudendezo. Biragatsindwa mu izina rya Yesu Kristo. Ndabizi wa mubyeyi uri kunyumva, ndabizi wa mukobwa we, ndabizi waciye mu bihe bikomeye, waciye mu bihe ruhije, waciye mu bihe bigoye, kandi waciye mu bihe by'umubabaro, waciye mu bihe by'agahinda. Sinzi ninde uri kunyumva muri iki gitondo, sinzi niba uhererehe muri iki gitondo, sinzi niba waryamye bugacya utarize, sinzi niba utabuze ibitotsi ukaba waraye wicaye, sinzi uko umubiri wawe uri kukurya ku rwego runaka, sinzi uburwayi ufite uko bungana, sinzi inzara n'imibereho mibi ufite uko bingana, sinzi amarira wirwurira n'ayo urarurira
watewe n'abo wiringiye ukabizera ukabaha urukundo. Ariko tubonye shuti Kristo abo mu isi baraharara, abo mu isi baraguharara mu gihe runaka, mukanya ukamugira inshuti, ukamugira iby'iwawe mu rugo, watarabuka ku muhanda gato ugasanga byagutanzeyo. Iyo ntago ari inshuti, ni inshuti yo mu isi. Ariko tubonye Imana niyo nshuti yo kwizerwa. Nta wundi wo kwizerwa, nta wundi wo kwiringirwa. Nyamara Data yaduciriye inzira. Umunsi umwe narirukaga tugucunga ikiziga ndi kwiruka, imvura inyagira cyane, mpora n'umuntu wakabangirira umumaro. Yesu Kristo wanesheje, uri hejuru ya byose, uri hejuru ya byose, uri hejuru ya byose, uri hejuru ya byose. Ni wowe munezero wacu Kristo, kuko nta wundi wari kutunezeza. Abandi bana bagiye ku ishuri kwiga, abawe byaranze, ndetse byaguteye umubabaro n'agahinda. Ninde mubyeyi utababara? Ninde mubyeyi utagira agahinda ko kubona abana bamwe bagiye ku ishuri, abandi byanze kubera ubushobozi bwawe? Umwana utarabigizemo uruhara umunsi ari mu karengane k'ababyeyi. Ariko Data ndakwinginze kugira ngo ureberere uyu mwana, urebe agahinda ke, urebe umubabaro we, urebe ko umutima utishimye. Mwereke ikiganza cyawe cy'imbabazi, azashime nk'uko twashimye. Natwe byarabaye tutarabonaga icyerekezo cyabyo. Tujya kwiga tugataha, ntiturye, tukamara iminsi, bacya mu gitondo bakakohereza gushaka ibyo kurya, ntujye kwiga, ejo bundi ugasubirayo. Ariko Data yokabyara, Data yokabyara, yatweretse imbabazi ze, yatweretse urukundo rwe. Nawe uri kunyumva, nzira uzi inzira byaciyemo, byaciye mu zihe nzira kubabonaga byari byanze, ko bitari byigeze bikunda? Wowe byaciye mu zihe nzira ngo uyu munsi uvuga ngo byarakunze? Ese si imbabazi z'Imana? Ese si urukundo rw'Imana? Bikanga tugapfundikanya, bikanga tugapfundikanya, bikanga tugapfundikanya. Ariko Data arakuzi kubayeho, arabizi gupfundikanya ibyanze gupfundikika, arabizi guterateranya ibyanze guteranyika. Data arabizi ko bakugambaniye ari akagambani. Ibyo nagabiwewe ni kenshi, ni kenshi yarabibonye arishicukira. Ariko arabizi ubutabazi bwe burakomanga hafi. Ababikoze bari batakaje ubumuntu, babaye nk'inyamaswa, bari babaye nk'inyamaswa, ari babaye nk'inyamaswa. Ariko nagira nkubwire inshuti yanjye muri iki gitondo, Data akuraburiye ibiganza ngo agutabare, aguhe ubutabazi bwe.
Imana yakoze ibikomeye, imitima yacu irishima, imitima yacu iranezererwa. Atakiguzi twatanze, atakiguzi twishuye, ahubwo ari ineza yawe. Ninde wakubwira amagambo aguhumuriza muri iki gitondo, nshuti yanjye? Ninde wakubwira amagambo akubaka, nshuti yanjye, muri iki gitondo? Ninde muri iki gitondo, nshuti yanjye, wakubwira amagambo agukora ku mutima akaguma muri wowe, mukanya imibereho itagiye kuyakwibagiza, mukanya ubuzima bwiza urimo bw'umunezero butagiye kubikwibagiza? Benshi babayeho mu mubabaro w'igihe kinini batizera kuvamo, byabateye kwiheba, benshi bihakanye Imana, abandi nabo bagiriye umugisha wo kwakira ubutunzi. Uratunze, ufite ubutunzi bwinshi, cyangwa wabivukiyemo ubikuriramo, uyu munsi urabibona. Ntuzi impamvu yo gusenga usaba, ntuzi impamvu yo gusonza. Uwo ni umugisha wawe, ariko bwira Imana ngo uri Imana y'amahoro yanjye, kuko ni wowe watunganyije ibyo watunganije. Iyo mvukira hanze y'uru rugo mba ndiho mu bundi buzima, ariko ko naruvukiyemo mbayeho muri ubu buzima. Data ndakwinginze, sinkagire n'umunsi wa rimwe nzirengagize ineza yawe. Nubwo benshi neza hari ahandi bayibonera, ariko njyewe ndabizi neza ko wahagararanye nanjye kuva ndi umwana. Bwire Data ibyo yakoze ku buzima bwawe, nibutse ibyo yakoze ku buzima bwawe. Ubwire uti Data, nibutse ineza yawe. Imana yankijije ikankura mu bitaro, ikanjyana ikangeza mu rugo nkaba amahoro. Nawe yagukura mu bitaro, nawe yaguha gutaha ugakira umeze neza, kandi umutima wawe ukagubwa neza, ndetse ubuzima bugakomeza ugasubira mu buzima bwawe busanzwe. Nawe umaze imyaka itari mikeya uryamye, uryamye ku gisasiro cyawe, diyabete yakuryamishije hasi, kanseri yakuryamishije hasi, uri mu buribwe bw'igihe kirekire, uri mu buribwe bw'iminsi myinshi. Ndahamagara Imana y'amahoro ituye ahirengeho mu ijuru, igutabare, igutabare, gutabare, uhaguruke, gutabare, ukire mu izina rya Yesu Kristo. Bandi barabaroze, ariko uwabaroze ni muzima, ari kwidegembya. Turatura uwo mwuka, usubire kuri nyirawo mu izina rya Yesu Kristo. Wakuroze yongere kwakira imyuka y'imugarukira, nawe mushwiragize, nawe mutimbagure, yumve, yumve, yumve uko ni ukuri. Ndabizi neza ko Data ari umutunzi w'imbabazi, ndabizi ko afite imbabazi nyinshi n'impuhwe nyinshi azigirira buri wese. Ndinginga, ndinginga Imana, njye ndinginga Imana, ndi muri njye ikorera muri njye, ninginga Imana inkoresheje muri iki gitondo. Ndarambura ikiganza ku buzima bwawe, ndarambura ikiganza ku mibereho yawe, ndarambura gukira, ndohereza umwuka gukira, ndohereza umwuka wo kubaho, ndirukana umwuka wo gukenyuka mu izina rya Yesu Kristo, ndirukana umwuka w'ubukene ku buzima bwawe, ndirukana umwuka wose ukunaniza ukaguca intege, ndirukana umwuka wose ugutera gusabiriza, ndirukana umwuka ukwereka ko nta mibereho mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamya neza ntashidikanya ku Imana Data ari umutunzi w'imbabazi. Uzi ko umutungo wawe wagiye kugurisha, ese ntiwamaze guhahamuka? Ntubona ko nta cyizere cy'uko aya mafaranga uzayabonaho, cyangwa se iyi nzu uzayigumamo? Wenda uri umupfakazi, wenda uri umupfakazi, abo mwasigaranye bakaba bakuba hafi, barashaka gusohora bakakujugunya hanze, ntabwo umuntu bafite ibyo byo byawe, ntabwo babyitayeho, ariko Data abyitayeho, arabizi neza. Barimo baraguhuguza ibyawe, kabone nubwo umutima wamaze kwiheba, ariko mu ijuru hari Imana ibasha kubikora.
uri mfu gitagire pfo na ruguru ufite aho werekeza umugabo washatse nawe agufata uko yiboneye wagira ngo ntabwo uri umuntu agutesha agaciro ariko data kugarura agaciro mu izina rya Yesu mugabo wapfakaza akaba se w'imfubyi arinda ijambo rye urwo rugo nubwo ubona rurimo imfubyi akaba ari urwo mupfakazi ndakurahira Imana ishobora byose ndakurahira Imana iri mu gihugu cyaheraho mu ijuru ndakurahira ko iri mu rugo uhereye kuri yo gate uri kubona ukagera mu rugo mu buriri data arahari mu izina rya Yesu Kristo Imana ikugire neza nshuti yanjye. Imana ihaze kwifuza ku mutima wawe. Kandi Imana ikore ku marangamutima yawe. Kandi Imana ikore ku burwayi bwawe. Kandi Imana igere mu bucuruzi bwawe. Ikore mu bucuruzi bwawe. Kandi Imana nyiribihe irebe umutungo wawe. Irebe kuryana kw'abavandimwe. Abantu bararyana kandi ejo bazagenda. Ejo uzagenda tuzagushira ahantu hatoya cyane. Makosuremera ukayakora uri muravunikira umuryango wawe bazasigara babiryaniramo kubera ko hari iby'induru bizabamo induru nta munezero uzabibamo kora ibijyanye n'ukungana kora ibituma udahinyuza Imana yawe kora ibituma udahemukira abandi wagira umutima wa kimuntu ntiwahemukiye abandi bantu batakaje umutima wa kimuntu barahomeze nkaho udafite ubumuntu muri bo ariko Imana iraguhamagarira kongera kugira ubumuntu utekereze kuri mwene so nkuko witekerezaho ntiwikunde wenyine uragomwa umuntu ibintu bye ukabimuguma ukamubabaza nawe ejo uzababara urubyaro rwe ruzababara ruzaba mu gahinda k'ibyo wakoze data uha umugisha abanyarwanda n'igihugu cy'u Rwanda uha umugisha umunyarwanda wese ahatuye ku mudugudu kandi umuha umugisha mu byakora umuha amahoro mu mutima badafite agakiza ukomanga imitima yawo ubaha agakiza kuko bumvisha amagambo yawo mu izina rya Yesu Kristo ubabaye umurwaneho umukize ushonje umugaburire uwabuze pfu na ruguru atazi n'uko abana bajya ku ishuri ariko niwe wabamuhaye ntiyabatoraguye mu muhanda ibyo bita kuraruza nabo yabyaye mu izina rya Yesu Kristo uca inzira mu buryo bwose umugisha umuntu wese ibyo akora muri business ye mu byo atangira gukora no gushakisha mu izina rya Yesu Kristo riga abahinzi bari guhinga hamwe ibishimbo byabaye ahandi birimo biragonda kandi barimo baratera utanga ubushobozi mu bahinzi babona ko gafumbire babone uwo mubyizi babone iyo mbuto bayegejeje mu butaka babone iyo mbuto ibone imvura nziza igori byere ibishimbo byere bantu babeho mu izina rya Yesu Kristo humugisha umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda n'umuryango we muha umudendezo n'umunezero kugira ngo umutima urusheho kugubwa neza no guturiza imbere yawe kwakira inshingano zikomeye zo kuyobora ba bantu batumva zo kuyobora abantu bagowe zo kuyobora ba bantu bashonje zo kuyobora ba bantu bafite umurengwe zo kuyobora abo bantu bose bafite ibikomere bandi bashengutse ariko kuko ari wowe watanze umugisha kuri we mu mugisha n'umuryango we kandi umuhire mu mirimo yose ya buri munsi ngabo z'igihugu aho ziri niko tuzisabira ndetse na polisi tanga umugisha mu nzego zose z'ubuyobozi kugira mu nzego zibanze umuntu wese yifuze kubera abandi umugisha umuntu wese yifuze kubera abandi kitegererezo umuntu wese umuha umutima wo kumva ko ari ukenewe mu isi kandi bimusaba kugira ngo abiharanire abo mwizerwa mu izina rya Yesu Kristo urakoze kuga amagambo yawe twumvisha buri munsi izina ryarishirwe hejuru ya byose urakoze kugwa uburinzi bwawe urinde abanyarwanda bari hanze y'igihugu n'utabyumva kandi ari waba byumve yumve ko akwiye kuba iwabo umugisha inshuti zacu ziriyo
banyarwanda bana bacu ababyeyi bacu data nyiri ngaho bwire neza bana bagiye ku mashuri komeze kubahera umugisha ku mashuri ubaka indangagaciro z'umunyarwanda z'ukristo bamenye kirazira n'izina rya Yesu Kristo urakoze kugura urukundo rwawe urakoze kubwo kugira neza kwawe icyubahiro kibi cyawe abitwa ngo ni abakozi babo abahawe izo shingano abahawe ayo matitire bakwiye guhagararamo neza wasure wagenderere ukomanga imitima yabo yibuke inshingano zawo ubibutse icyo bajejwe mu isi kurinda n'icyo baje gukora mu isi kugira ngo umuntu wese wageze imbere ye kuhakomerekera aho garahuhukire kuko benshi barakomeretse kandi nta kindi gisubizo ugukomerekeje avuga ngo nanjye ndi umuntu nawe nyumviraho gacwaho izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ku bwawe byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu amen bane wo mugisha bane bagiye neza nge ndi kuzo emi tubashije kwibatura muri gahunda ya mu gitondo ya nibature nawe ujye uzinduka dusengane unyemere mu kanya rero ufate umwanya wo kumva ijambo ry'Imana